Baramurashe mama yiwe, baramurashe, baramurashe, mutabare mama yiwe, baramurashe, mutabare. Ayo ni amasasu se ko wagira ngo ni inzuki zicitse ikintu? Turashize Ni wowe. none kandi Ubu ntabwo ibyari babishe. imikino biravamo ibindi. Ubu ntabwo babishe, ibaze ko udapfuye icyatanu cyanjye, mana yanjye, ibaze apfuye. Nta muntu wigeze yiyahura. Kabarore, noneho ndibije, nibaze ari ryari. Aracyari muzima, aracyari muzima, aracyari muzima. Mama, akabara kanjye uracyagafite? Yo, ndumva nakumbuye. Ariko mwana, uzi ko wandashe? Nimba ari ibinongo, nimba ari amabuye, ako umuginga arampaye ama nyine n'urugamba nazana narubonye nkagitaye. Ubu ngendera cyangwa ihore. Urashaka gupfa kandi wowe, urashaka gupfa kandi wowe, urashaka gupfa kandi wowe, urashaka. Ayiwe, kandi ibyo avuze ni ukuri, ariko ndashaka no kwituma. Baramurashe mama yiwe, baramurashe, baramurashe, mutabare mama yiwe, baramurashe, mutabare. Ndacyari muzima ra? Yewe, ndumva nikiri muzima. Afande, afa! Turashize none kandi ibyari imikino biravamo ibindi. Ngwino muho nyina. Ntabwo bufite. Ndi muzima, ndi kuzireba, ndamufite. Mama, akabara kanjye uracyagafite? Yo, ndumva nkakumbuye. Afande, murase sha iranabye, ndi kubona, ndimo ndabona inuma n'intware, ndasiki. Ariko mwana wawe cyujya ngajya kwiba ikijumba, ariko uzi ubwenge, uragira ngo sigare hano banyirasire njyenyine, ahubwo nanjye ndebera njye kwiba ikigori. Ariko mwana, ndebera ngiye kumva kwa mukecuru ibishyimbo bihumuye. Ariko mukecuru, ko numva ibishyimbo bihumuye, wakongeyemo amazi? Ariko mwana, uri kurota ukamwe hano ku rugamba hari mukecuru. Ariko se mwana, gafu ko numva ashaka kunnya hano, nta bwiherero buhari? Uzi ibintu naraye ndiye? Voka, ibishabiro n'umusururu n'imineke byose, ariko ndumva utuyoka turi gusiganwa. Ariko mwana, uzi ko wandashe? Imikino biravamo ibindi. Nimba ari ibinongo, nimba ari amabuye, ako umuginga arampaye amaye nyine n'urugamba nazana narubonye nkagitaye. Ese mwana, afashe ino muda mwana nkajya kwituma. Ibyari imikino biravamo ibindi. Ahantu kigiye mwana, numvise amasasu. Ko shaka kozi kose kozi se ndamuzi, ariko sha ntabwo batubwiye ko iyo umuntu agiye ku rugamba agashaka kunya yikomeza? Ayo ni amasasu se ko wagira ngo ni inzuki zicitse icyima? Ayiwe! Wowe cyareka nze duhangane. Mwana, nka data ya, reba uruntu rwose barashye we. Wowe, ubu ntabwo babishe. Turashize Ubu ntabwo none babishe. kandi ibyari imikino biravamo ibindi. Icyatanu cyanjye, mana yanjye, ibaze apfuye. Kabarore, noneho ndibije, nibaze ari ryari. Kandi mucyo nawe yari yarambwiye ngo ejo iwabo hazaba ubukwe, nzajya kuhakumva, none reba nawe warapfuye. Ibyari imikino Ibaze biravamo bapfuye. ibindi. Icyatanu cyanjye. Mba mwana, nimba wadukunze duha agasubscribe, ajya siko babivuga, subscribe kuri fi, kandi unadufollowing kuri fi vi, kuri fibi, nawe ukibagirwa kuri fibi, yes.